Good morning, everybody. Hano ndabashuhuje. Mwibutse ko mudukurikiye kuri Technicon TV. Iki ni ikiganiro cyanyu umunsi tugiye kubasobanurira ibijyanye na moteri z'indege. Iyi moteri dufite hano imbere yacu ni moteri ya Pt6B 37A. Nkuko mubibona. So ni moteri yakorewe mu gihugu cya Canada na company yitwa Pratt Whitney Canada. Injina rero ni injina ya kajugujugu. Ahangaha ivuye muri inspection muri Canada. Twarimo dusubizaho za accessoires twakuyeho mbere yuko tuyohereza. So iri ready to be fitted, iri bese turimo turayitegura kugira ngo tuyishyire muri iriya ndege iri hepfo hariya murabona nta moteri ifite. So gihari ni iki uyu munsi iri hano kuri stand. Mboneho akanya ko kugira ngo turebere hamwe ibice bigize iyi moteri. Uru ruhande mureba ni uruhande rwa accessories. Ibyo bintu byose by'umugereka moteri bigomba kuraninga kugira ngo ibashe gukora akazi kayo. Ahangaha ko mubireba ni icyo bita FCU fuel control unit. Murabona iri preserved. Baba tubwira ko mbere yuko uyisubiza in service ugomba kubanza ukadreninga inhibiting fluid. Noneho ugakora the preservation hanyuma kugira ngo ibashe kugira. Uko mubona rero iyi ni FCU. Urabona nimero yayo. Iyi niyo data plate. It's 32448-96-16. It's ni the latest version. Hanyuma kuri ruhande dufite high pressure filter. Iyi ni airframe filter ariko ikaba ifunze kuri moteri. Murabibona fuel iyo ivuye mu matanki hasi kuri booster pump iraza ikinjirira hano none ikanyura muri fuel heater kugira ngo niba uri muri condition zikonje cyane fuel ugomba kuyishyushya gatoya. So ukora iyi imeze nka radiateri nigeze kubisobanura mu kiganiro cyashize. Hano hanyuramo amavuta ya moteri hanyuma fuel ikanyura mu rundi ruhande noneho iyo imaze kunyura muri radiateri hano muri fuel heater bayita fuel heater iyi ngiyi irasohoka ikaza hano muri muri airframe filter sorry yasohoka muri airframe filter igasohokera hano hanyuma ikazamuka ikajya muri high pressure pump noneho hari filter ya high pressure pump yasohoka muri high pressure pump ikaza hano muri FCU yako mubireba hanyuma iyitiyo mureba hano ni itiyo ijyana kuri flow divider ndaza kuhabereka izindi zishamikiyeho hano zose nizo bita za drain hanyuma iyi ngiyi ni oil pump scavenger yituma bayita scavenger ni ukubera ko ariyo igarura amavuta muri reservoir hano kuko wibuke ko ahangaha hariho dushyiramo amavuta iyi niyo deep stick yayo so hano hejuru niho dushyiramo amavuta buri iyo mufuniko ugomba kufunga muri iyi position kugira ngo umuyaga utegura ino scoop hanyuma ahangaha niho starter gen yicara starter generator yo gukaraga moteri ko mubibona hano rero dukomeze ahangaha ni engine oil pump hari n'izindi zirimo imbere hano so iyi ngiyi ni scavenger icyo gituma bayita scavenger ni uko iscavenginga amavuta aturuka mu maberinga anyuranye kuko urabona hano iyi line igiyemo hariya so ni ukuvuga ko imwe irimo imbere hariya izindi ziri inyuma so iyi ngiyi hano
iyi ngini line ya scavenger iscavenginga muri riya bearing yo hejuru hariyo so noneho igituma aya mapipe ari manini n'ukugira ngo abashe gukorekinga amavuta vuba vuba asubire muri reservoir kugira ngo amavuta ataza gushira kuko icyo zifasha n'icyo hari pressure pump na scavenger pump so iyi ngiyi nimwe muri za scavenger pump iri hano so murabona ko ifite izi zari 10 nini sigira hanyuma pressure lines zirimo imbere kuburyo amavuta agenda imbere nta gushobora kubona hangaha rero ni zari 10 ntuza line arizo zijya kuri scavenger gihari ni iki rero hano tujye kuri ruhande hari igniters hano hari za fuel inje za fuel nozzles iyi moteri ifite 14 ifite fuel nozzle 14 hakaba imwe muri zo fuel nozzle zikabifatanye na flow divider hanyuma rero ikiza gukurikira ni iki nuko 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 tuza gusobanura neza ukuntu bikora hanga dufite torque meter transducer tukaba dufite mechanical governor iyi ngiyi niyo ikorana na FCU ariko ikaba igihe urimo kuguruka mechanically utari muri electronic mode ukoresha iyi governor ahangaha iriya moteri iyi moteri twarimo tureba ngiyi noneho uko ifunze ni uku nguku iba yinsitaye iyo imaze kugera muri kajugujugu ndabereka igihande cy'inyuma gifunguye ni uku nguku iba yinsitaye abashimiye rero mbibutse ko iyi ndege ari Agusta AW119 ni ahangaha niyo application yayo murabona exhaust ahiri umwe naberekaga ni uku nguku iba imeze iyi ngiyi nayo ubu ngubu turimo nyine turayitegura kugira ngo indege izasubire ku murongo tumaze gufunga iyi moteri ndabashimiye rero dukomereje hariya ku nyine ndakomeza mbasobanurire ngiyi application iyo moteri ifunze ndabereka igihande kimwe ngaha ku rundi ruhande murabona byane nabasobanuriraga iyi ni ya P3 ijya muri kabine hano ifite valve y'icontrola so aha hejuru nyine murabibona niko hafunze na exhaust ibintu byose hano imaze irafunze nyine kuri ya frame ni ukuba biconnectinze byose murabireba nta tandukanyirizo niyo hari n'iriya iri kuri ntuza niko zose zikora hano mo imbere murareba harimo filitire high pressure filter, airframe filter, impending bypass ari hasi hanyuma na P3 hariya agana hasi ahangaha rero murabona iyi ngiyi ni electronic governor ifite easy line nizo zijya kuri FCU kuri pneumatic side of it bikaba bifasha kugira ngo ikontorore function ya ntuza FCU so iyi ngiyi rero niyo itangaza information kuri electronic engine control ni nayo mpamvu tuyita electronic governor kubera ko murabona ifite electrical connector niyo itanga ikontorora P3 kubera ko iyi line iva hano ikagenda ikajya kuri mechanical governor so noneho indi kuko murabona ziri heated ziva kuri iyi ngiyi ni P3 PSPG hanyuma iyi ngiyi ikaba PGM so byose ni pressure iyi ngiyi ni pneumatic system ariyo ya regulation ikontorora FCU hariya hirya ndabivuga mu ncamake hanyuma hano dufite tachometer generator niyo itanga N1 speed ya compressor bayita tachometer generator niyo itanga nyine amaturu compressor y'iyi moteri yikaragaho ariyo N1
N1 hanyuma hari inyuma dufite indi takomita generator ndaza kuyibereka ariyo itanga amaturu ya power turbine. Iyi ngiyi N2 ni itanga turu ziri hano hanyuma kuko murabona hano output shaft ya moteri iza hano muri reduction gearbox ariko tuba dukeneye kumenya revolution per minute I moteri N2 irimo ntuza output irimo kwikaragaho ya moteri kugira ngo noneho izo parameters zose zibashe gufasha engine control electronic engine control gukora za calculation neza kugira ngo ibashe gutegeka FCU gutanga fuel. Iyi ngiyi ni output ijya kuri gearbox za tail ta drive shaft niho zifatira hanyuma iyi ni output also ruhande rumwe ruhande rwo hirya ni kuri tail rotor iyi ngiyi ni output ijya kuri main gearbox hano hazamo shaft nini ariyo ijya iconnectinga engine kuri main gearbox none gakaraga umupanga wo hejuru izi ngizi ni za drain ukore ebyiri hanyuma iyi ngiyi ikaba ariyo return so nguva ko flow divider ikoresheje fuel igasigara isubira muri mu matanki noneho booster pumps kongera zikayifata zikayizamura hano murimo murabona icyo bita exhaust bayita ejector ahangaha niho za gaz zishapuma zisohokera murabireba niho zisohokera ahangaha niho navuga ngo ishapuma niho bayita exhaust cyangwa se ejector gases aha rero niho za gaz zisohokera murabona iyi ngiyi iyi flange niyo nyine ijyaho main drive shaft ariyo output ijya kuri main gearbox iyi connector niyo ijya kuri za accessories zinyuranye nk'ahangaha urabona data correction unit nibaza DQ niyo ikorektinga za data zose noneho ikazi ukaba ushobora kuza accessinga ureba temperature RPM ibyo bintu byose so iyi connector niyo connector isupplyinga iki gice cya accessory cya engine murabona ko insinga zigiye zikaba izigiye kuri takogeni izindi zikajya kuri za transducer ahantu hanyuranye kuko ukeneye kuridinga oil pressure ukeneye kuridinga fuel pressure ukeneye kuridinga fuel temp oil temp ukontrola statogeni injini itanga ntuza information ziva kuri statogeni kugira ngo umenye niba statogeni irimo gukora ibintu nk'ibyo ngibyo byose so iyi connector iraza ikajya hano iyo mumaze gufunga statogeni uko nabisobanuye rero aha amavuta return amavuta ava muri okura amaze kuzenguruka n'iki byose ni ahangaha agaruka amaze gukonja outlet ni iyingiyi niyo isohoka iyo scavenger imaze kugarura amavuta biragenda bikajya muri okura amavuta agakuringa yamara gukuringa noneho agasubira hejuru hariya kuko ntabwo ushobora kongera gusirikira amavuta ashyushye cyane niyo mpamvu iyo ageze hano scavenger pump iyi line ivuye muri scavenger pump mo imbere n'iyingiyi nayo ivuye muri scavenger pump imbere zigahurira ahangaha noneho amavuta yose akagenda akajya muri oikura nka radiateri agahora yamara guhora noneho iyi inlet yo hejuru niyo igagarura muri tank kuko navuze ko tank amavuta ni hano abikwa so noneho za pressure pump zikayafata zikayasunika muri moteri mo imbere ibi nabisobanuye ni fuel heater hanyuma hano munsi rero mfite P3 filter ni pneumatic side of the engine hanyuma dufite pressure transducer dufite the bulb ikontrola temperature ikaguha temperature y'amavuta hanyuma dufite cover ya engine oil filter hano ndumva iki gice cy'imbere cyose nagisobanuye inlet noneho aho umwuka winjirira ni ahangaha urabona hari akayungiro amba akayungiro kuko niho umwuka winjira muri iyi moteri kuko mwibuke fonctional manual ya engine ya PT6 ni reverse flow ni ukuvuga ko umwuka winjiramo hano muri iki gipande gipfutswe n'intuza y'umuhondo n'iyi kava y'umuhondo noneho ikazamukamo
ikakora 9 degrees ikagaruka hano anaweza igasubira muri combustion chamber izini 9 degrees nokuba ko bayita reverse flow hanyuma exhaust nyine yamara kuva muri combustion chamber igaze zimaze gucya noneho zigasohoka hanze nuko rero bimeze ndumva ari ibyo nabereka reka turebe munsi hari ko hameze nta bintu bihambaye bihari mbibutse ko nyine izi moteri zikora ku buryo zifite ibintu bimeze nk'amafen nibyo bita za stage compressor noneho umwuka ukinjira ga compressor stage ya mbere stage ya kabiri stage ya gatatu se hanyuma ikagera kuri impera hanyuma kugera kuri impera noneho umwuka ukajya muri combustion chamber umaze kongera ukongererwa ingufu aha hejuru niho dufatira icyo bita P3 ubwo ni umwuka ufite nka degre 200 hagati ya 200 na 300 ni umwuka bakoresha bashyushya muri kabine bakawukoresha n'ibindi byinshi ni nawo dukoresha P3 ni nawo dukoresha ku byerekeranye no gukontrola fuel control unit tukayifasha ubwo rero ni umwuka nawo ugize kuko urenze aho ngaho umwuka ubushyushya cyane ufatiye imbere yaho ntago wawukoresha kuko ni nawo wakoresha bashyushya muri kabine n'ibice byose aha ngaha niyo bita spray ring iyo urimo gukora koza compressor wakunda ushyiramo amazi kuko izi moteri kugira ngo tuzisukure dushyiramo amazi n'isabune iyo bikenewe ubundi tuzogesha amazi nubwo babita rinse ariko iyo yanduye cyane tuvangamo n'isabune kugira ngo tujye nta kindi kintu ushyiramo n'isabune n'amazi warangiza nyine umara gushyiramo amazi ukayatsa nyine amazi akumuka neza aha hasi rero hari chip detector hariya hasi ni naho tuvaniramo amavuta muri reduction gearbox iyo turimo kuyavida naho ubundi hano kugira ngo umenye ko hari chip niki hano hari chip detector irimo hano hasi hakaba ni nayo draining point ni the lowest point kuri iyi gearbox ni naho dukuramo amavuta iyo turimo gusavisinga mbega kuri uru ruhande rero nk'uko nabisobanuye dufite P3 ni hano tuyifatira cyangwa tukayifatira hejuru kubera utility kuyikoresha muri kabine aha ngaha niho tuyifatira ijya muri FCU murabibona ko ari heated ikaza ikinjira hano kuri P3 filter noneho ukayungurura uwo mwuka warangiza ukaza hano mu gukomandinga function ya FCU kugira ngo tubashe gutanga fuel ihagije bitewe na temperature na pressure n'ibiki byose ibyo bintu byose biba bikenewe nkuko nabivuze iyi ni temp bulb niyo itanga temperature y'amavuta ya moteri iyi ngiyi igatanga pressure y'amavuta ya moteri nkuko nabivuze iyi ni airframe filter hanyuma iyi ni ya oil filter ni hano tuhindurira filitire y'amavuta hanyuma obviously ahangaha niyo ya P3 nyine ijya muri kabine mo imbere izi ngizi ni fuel nozzles hanyuma ni transfer tube izi ngizi dufite lead za igniters ntushobora kwatsa izi moteri udakoresheje za igniters obviously dufite na ITT probe irimo hano hanyuma tukaba dufite za lead arizo ziduha iyo temperature intertubular temperature ni hano probe yayiri hanyuma ikaza ahangaha noneho ikajya kuri izi kuri izi za connectors hanyuma ikajya kuri ya frame hano inyuma uko mubona ni mechanical governor hano ni igice cy'inyuma cya reduction gearbox inyira atako generator N2 iduha amaturu ya moteri ku ruhande rwa turbine kugira ngo tubashe kumenya output speed dufite hanyuma iyi ngiyi ni output shaft ijya kuri tail rotor inyuma obviously iyi ngiyi ni torque transducer izi ngizi nizo hosting point aho uterura moteri ni ahangaha tuyihukingira hanyuma indi point iri imbere hariya noneho tukayifatika tukayibalansinga ku buryo noneho uyiterura ikabasha ikazamuka iringaniye idahengamye so murebeye hano rero ngiki gipande cy'inyuma iyi ngiyi ni mbibutse ko iyi ngiyi ari pt6b-37a
yakozwe na company yitwa Pratt Whitney Canada murabireba ndumva ari byo nabasangiza uyu munsi mwe mwari mudukurikiye ndabashimiye mbibutse ko turi hano ahangaha turimo turebera hamwe ibyerekeranye n'iyi moteri ya Pt6B-37A ndumva ari byo nabasangiza murakoze mugire umunsi mwiza mbibutse ko mwari mudukurikiye kuri Technical TV hari ibyo mushaka gusobanuza mwa dukontakta cyangwa mukatwandikira kugira ngo tubasobanure birushijeho bibutse ko imoteri ifungwa muri kajugujugu ya Agusta AW119 ni imoteri niyo moteri dukoresha ahangaha ndabashimiye rero mugire umunsi mwiza murakoze.